Baguhondagura. Ibintu, oya. Kubite. Kubita wa mpamvu wanjye nkigendera. Wa mpamvu wanjye. Ese ni uwo mugabo nimba ese mama wamenye ko afite ikibazo, mama, mama? Kareka. Wagabanyije amahane, wambabariye, wareba ikibazo afite n'umukwita, uzi ko bukubise abantu babiri. Ndamuhetse, urabona amuhetse? Ceceka wanshingiwe, urabona amuhetse? Iyo nkoni ikiri hasi. Ndekera Mama. inkoni. Nyine iyo nkoni ikiri hasi. Genda se, yagutaye se? Ako mama, ubwo nkubise uwo mujugujugu byagenda gute? Ubwo nkubise uwo mujugujugu byagenda gute? Ako wibangamira uriya mugore wamutwaye umugabo. Bangamira se kiriya shinge? Ese ntiwamutwaye umugabo? Ndamubangamira iki? Ntiwamutwaye umugabo se? Ndamazi, hari uwari uzi impetse, nagenda afata. Ndetse ubundi arebe ko nawe masanga. Nagenda afata amacuho ye, hasoni. Uriya mugore wamuzira afite ikibazo Muzira cy'ukuguru. se iki? Yambaye Ikibe yambaye. nuko, ikibe nuko. Muganga gakondo yakuzaniye umuti ugaruza ibyibwe utiriwe uruha. Si ngombwa kwirirwa ujya aho ari, arabikugarurira, akagufasha kumenya niba ukunda gukunda koko cyangwa se aguca inyuma. Muganga gakondo kandi atanga ubutunzi. Muganga gakondo atanga uruhereko n'umuti weza umurima. Atanga umuti ku bakobwa babuze abagabo, umuti uvura inyatsi, umuti wo kwihorera ku mwanzi wawe. Muganga gakondo kandi arakuvura amarozi y'ubwoko bwose, amahuherano, ubutegano, uburyano, ndetse akanagutsirika ku buryo uburozi bugutinya. Muganga gakondo atanga uruhereko cyangwa umurinzi w'umurima, akoresha imbaraga z'abakurambere, aragufasha wowe urwara igifu, impyiko, diyabete, kuri mihango, guca imyeyo, ababuze urubyaro ndetse n'abarwaye asima n'izindi ndwara zose zitandukanye. Kandi aho waba uri hose aragufasha. Muhamagara cyangwa umwandikire kuri WhatsApp kuri iyi nimero uri kubona kuri screen yawe. Muganga gakondo aragufasha. Ni Smart Buying bisanzwe, muba muri kumwe umunsi ku munsi. Ntabwo biba byoroshye, biba ari urugendo rutoroshye umuntu aba yakoze. Nyuma y'uko mugiye mumbona mu nkuru zitandukanye, nyuma y'uko mwagiye mubona inkuru za makanika, inkuru zagiye ziba, mukabona za matsiko, inkuru mwagiye mubona zaba z'abitwa ba Shiba, n'izindi nkuru zose, ndababwiye ngo hose mba nahatakaye cyane. Niba namwe ari aho mubona mushaka ko mba nagera, nicyo nababwira nuko mushobora kugenda mukandika muri comment, mukambwira ati mukumbuye kuba mwahura n'uyu muntu runaka, muri nkabagerayo. Murabizi ko ngewe ni vuba vuba, mba nihuta cyane, ntabwo njya ninda mu mayira. Niyo mpamvu rero mba mwinginga ngo ukande subscribe. Murabizi, umunsi ku munsi ndabinginga nkababwira ati kanda subscribe, bakunzi banjye, mukande subscribe kugira ngo dukomeze twubake Cyomoro 250 izamuke, tube abantu bagari, abantu bacu bakomeze babe benshi. Twagiye sasa, namaze kumenya ko hano wa mudamu utwite, wa mudamu ufite ikibazo cy'urugingo cyangwa se cy'ukuguru, akaba na madamu wa mugabo, ubwo namwita nka mukeba wa makanika, ko kubera ko ari umugabo ntabwo nzi ukuntu babyita. Ubwo ababizi murambwira muri comment. Namenye ko ari hano, niyo mpamvu rero ngomba kugenda nkahita mbikurikirana, nkamenya ese yahagarutse mu ruhe rwego. Ubushize twarahaje dusanga makanika n'uriya mugabo basereye, ibintu byabaye intambara, byabaye ibibazo. Niyo mpamvu rero nshaka kumenya ngo ese bimeze bite, ese bari gupfa iki, icyatumye aka kanya umunsi bagaruke noho bwoko ki? Nibyo rero ngiye gukora kugira ngo tube twakomeza tumenye ngo gahunda ni iyihe. Reka tugende tubikurikirane, tumenye ngo bimeze gute, ubundi menye ngo icyabatumye baza hano ni ikihe. Reka rero tubikurikirane buri kimwe cyose. Icyo mbabwiye ni uko muze kugenda mukibona. Ni Smart Boy, ni Blaise kuri kamera. Murabizi ko hano ho ari kuri Cyomoro 250. Twagiye, namenye ko hari, namaze no kumubona. Cyambere no kwanza nkitsimba hano. Sinzi ibyo barimo, ndi kwibaza, sinzi ngo bimeze bite, sinzi ngo gahunda iri hano ni iyihe. Niyo mpamvu rero nshaka kumenya ngo bimeze bite. Nshobora kuba yahageze kare kubera ko namaze amaye imiyenzi n'amiyenzi narayiriye bihagije, murabyibuka. Rero ntabwo nshaka kongera kuza guhura nayo, sinzi ngo bimeze gute. Yewe, muterure mukure iwawe, hari uwo nakuye iwawe. Umva ati ngiye kugeza ubu nkiyamye abagore baza Wampaye kunshinga. umugabo wanjye nkigenda. Naziritse. Hari ikindi nshaka? Naziritse. Nta byawe Ese cyagiye ntabwo nshaka. yagarutse? Ntabwo undusha inka, ntundusha mirima, ntundusha. Imanza z'abagore baba bacyurirana, mukaba murababona basunikana cyangwa bafatana amabere. Ukajya. kureba izo Icyo nshaka ni twujuje. umugabo wanjye. Mujyane, ntawe Mumpereze nyine. Hariho natwaye. Ikibazo muba muvuga mumena n'umuntu Niwe umutwe, nshaka. ntimwatuma n'umuntu Naramukwambuye, wabanyamuzirika ku kaguru. Ese Ntabwo nasize Wabanyamuzirika. ahangaha hari umuntu Reka ugiye mubaze. gutaha. Mama. Yaje ahunga Ngenda ashaka amarozi yawe. kwiruka. None Amarozi se nanjye gushaka. Wakuraga, yakuraga bakakwica Mama, ntabwo ugapfa biba wowe. byoroshye. Yewe we. Nambara z'abagore ntabwo biba byoroshye. Mbabarira, mbabarira. None se Wakuraga bakagushingura cyangwa ukajya ugenda wikorera uteye mu mutwe. Ese mama? Nta soni. Mama, ngenda ashaka kumenya kuva cya gihe amaye. Uzi ko ufite amagambo menshi. Jewe. Kandi umuntu yari mu ikosa niwe uvuga cyane, sibyo? None se Umugore wa Ubwoba. Rata mama, mama. amahoro wa mugore we. Ubwo duherukana si bakwirukankanye? Ndibuka yaramvuniye umuheto. Barakwirukankanye. Njye icyo nshaka kumenya, ntabwo yaje, ntabwo yatashye. Kukwirukankana nanjye mbona umugore n'umugabo nibamfatanya ari ibibazo, nditahira. Cyakora aza kumbwira ngo azaza, ndamutegereza ndamubura. Uzi ko nakubwiye ko indi ifite amezi 8, ubigize 8 n'igice, urambwira ngo uyu mugore koko yampaye amahoro. Ako umugore nanone ntabwo yaje mu rugo iwawe. Atari we umufata. Mufatisha se? Yumwirukana. Ye, mufatishe. Cyagihe twavuga ngo agiye kumwirukana, ko atamwirukanye ari he? Akanjyana hehe? Ntawe usari mw'iyi nzu. Zigana baramuke. Itonde. Aya, nimufatane. Itonde. Mama, urabizi ikibazo no mudamu afite, urumva? Itonde. Utamugwaho, Ari muri dore- inzu, ubu ngukingure wamusangamo. Tureke amazimwe, sibyo? Oya oya, Mama, ndeka. nawe rero ugira amahane kandi ntabwo ari Tureke amazimwe. Oya. Uzi ikibazo ufite. Ufite ahantu ugeze. Ndi kukubwira, banza unyumve, banza unyumve, banza unyumve, tureke amazimwe, sibyo? Nta kindi kintu mwatse namubwira asohoke tugende, hari ikindi nshaka? Wowe nimba hari, Uruzi mfite. nimba arimo niko. Oya, ntawe, nawe dore nawe. Wiki? Nese kingura Ntawe n'icyumba urimo ari turebemo. kwigirayo. Kinakingura n'icyumba turebemo. Mwiyame mwese. Ducira. Oya. Nta Nimba arimo nasohoke turebe ko atari. Ntawe Kuki wanga ko umuntu yinjira se? Jya gushyiramo iki? Bashyizemo iki? Umugabo. Bashyizemo iki? Ndamuhetse, urabona amuhetse, urabona amuhetse wanjye. Utamuhetse, utamuzirikana. Urabona amuhetse. Ariko nawe nanone akantu waramututse ngo ni indaya bigatuma arakara kuba ati nawe agomba kumukomeraho. Amukomeraho n'uwe barasezeranye. None se reka nkubaze, umugore utwara umugabo utari uwe w'isezerano, aho atari indaya ni? Ni we ndaya. Aho atari Wese ugira indaya ni? isezerano. Mfite attestation de mariage, mama, urumva? Ntuze kunshyoroga. Y'imyaka 50. Mfite attestation. Ntuze kunshyoroga. Ndamugaye ntabwo iwacu twarariye. Oya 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 mama, njye umva nyine mumbabari, umva nyine mureke mbabwire nyine ibintu, oya. Kubita wampa mugabo wanjye nkigendera, wampa mugabo wanjye. Ase nimba uwo mugabo nimba ase mama wamenye ko afite ikibazo, mama, mama. Wagabanyije amahane, wambabariye, wambabariye, waretse kwiyenza. Kwiyenza iki? Ese niwe urababaje ariko Ibyo wabibura byose. Mbabarira. Umushinga. Wowe wagabanyije umujinya, wowe wamenye ko Nawe ndeka. Nyine gabanya umujinya, icyo nshaka se. Njye ntaguhonda. Ariko nawe ibintu urimo ntabwo ari byo. Hasoni. Umwana ko wakangiriye inama. Mama nawe kandi, mama nawe nakumena ntabwo wumva. umutwe. Ntabwo wumva, ujye wumva inama z'abantu. Numukubita, reba ikibazo afite. Reba, numukubita uzi ko bukubise abantu babiri. Ndamuhetse, urabona amuhetse. Ceceka wanshiriwe, urabona amuhetse. Iyo nkoni ikiri hasi. Ndekera Mama. inkoni. Nyine iyo nkoni ikiri hasi. Genda se yagutaye se. Mabere yande, mabere yande. Ako mama, mama nawe, mama, ibyo bintu uba ukora ntabwo aba ari byo. Ese mama, kurwana nese ko urankubita, ibyo nibyo bikemura ikibazo? Ibyo se nibyo bikemura ikibazo? Ako mama, ubwo nkubise uwo mujugujugu byagenda gute? Ubwo nkubise uwo mujugujugu byagenda gute? Ako ibangamira uriya mugore wamutwaye umugabo. Ese ntiwamutwaye umugabo? Ntiwamutwaye umugabo se? Ndamazi hari uwari uzi impetse, nagenda afata. Ndetse ubundi arebe ko nawe masanga. Nagenda afata amacuho ye, hasoni. Uriya mugore wamuzira afite ikibazo Muzira cy'ukuguru. iki? Yambaye yambaye. Ikibe nuko namukubita akagwa hasi, kuko nanjye ndamuzi. Uramuzi? Ndamuzi ko afite Ese wabibwa mukeba wawe? Kameramani, twagiye mu rugo tubikora kuri mugabo aha, twagiye kameramani bako mani byose twabimenye. Ese, tuya wa mugabo nimba urimo kuki wanga ko twinjiramo? Kuki nyine ngwino ukingure nyine ngwino ukingure icyumba nimba arimo. Sohoka. Ako ibyo ntabwo ari ngombwa. Wibeshye ukore kuri uwo mumama, twese turi kubibona, kamera ubifate. N'amashusho turayafite. Turi kumubangamira. Ngo iki? Mana yanjye. Ntabwo yabyoroshye. Mana yanjye. Niba atanahari mwakagombye kumvikana. Uraza kuntera Hari ikindi kintu mpfa nawe mbese wampaye icyo nshaka nkigendera. Reba mu mugongo wanjye urabona muhetse. Urabona muhetse. Reba umubyeyi utwite kutuma ari mama si uri umuntu mukuru. Reka mbabarire. Tekereza ari umukobwa wawe biri kubaho bino bintu. Reka. Ngaho mbwira. Tuganire ampe divorce anyemere kurera umwana nigendere ugumane amaheru. Wowe shaka umugabo wawe wumveho. Kandi ari wowe umufite. Reba mu mugongo ko ari uwo. Sinamusanze aho ubushize. Abaha ngaha uramufite. Ugere mu nzu uca ubwo busa. Wowe ubusa bw'iki? Mama ngiye mu kintu. Yewe icyifuzo cyawe ni iki? Byibura w'icyo wifuza ni iki? Wifuza reka nkubwire. Mu bigaragara umukecuru nyine ni bakuru ubu nyine yaramuroze byararangiye. Se vuga makeya twumva. Ariko mvuga make y'iki? Mama uzi ibyo wamupakiye? Ibaze yaje ambwira. Umugabo wanjye ntiyari muzima. Ntiyari muzima. N'ibisya byawe n'ibiki by'ibipfuye amaso byose ngo urabimugabura n'ibyiyoni n'iki n'ibinyoni n'ibihururu. Hari ibindi ibintu wari ngo ni ibiki? Wumvise ibintu iwanjye urahazi. Iwanjye urahazi. Amenye uri mukuru ari. Urahazi ku buryo amenye ko ibyo nabimuhaye. Iki? Urabizi? Yaje abimbwira ko ari we wabimuhaye. Wabaga se ahubwo ni wowe unyiciye umugabo. Urwara rwari ku rutoki hano. Ababyeyi aravuga yuko ari we waruciye. Ibyo byose ndabizi. Mama atanga bari abaturanyi abishwa mutaye rwose. Baravuze ngo nawe ntabwo woroshye. Ntabwo noroshye si ugeze muri quartier uri mushyashya ariko ntabwo woroshye. Ntabwo noroshye suriya niwe nkeneye kuba naruka. Atamuroga ngaho tekereza. Umuntu yaje aje guhaha yakundaga abana be nkuko nabikubwiye twarasezeranye kwa sebukwe baramuzi iwabo baranzi akaza aje guhaha agahama ngaha mu toilette. Atari uburozi wanjijiwe. Atari uburozi. Atangiye kurengera. Ndetse inzu nk'iyi iteye n'irangi ifite urugi rwiza nk'uruyita toilette. Irangi wari wagera iwacu tuba dufite inzu z'ibikoni tukagira inini tukagira n'izitahamo ibitebo. Neze ko numva neze ko numva buri kimwe cyose uriya mugabo yakiguhaye ikindi ushaka ni iki? Yakimpaye se amazu barayarya. Amazu barayarya. None naza atunga abana ntabwo abana bari kujya ku ishuri ntabwo umwana mutoya yatsinze. Yatsinze. Ntabwo yatsinze ubu se najya ku ishuri atari guhahira iyi nkecuru. Inkecuru ni wowe washyano. Inkecuru. Ariko rero nanone gutukana. Inkecuru ni nyina wa nyuma. Nawe ntimukite. Ariko nawe ujye wiyubaha. Niyubaha niyubaha umubyeyi dore umubyeyi uratubyaye twese wiyubaha. Ntumase. Ntungana nanjye. Uramutwaye. Do nzamuguha mbishaka kugeza ubu. Wanyiraseho. Nzamuguha mbishaka. Wamutetse ko ari inda none uravuze byatumye nawe acura undi mugambi. Uravuze nikabume kikunungura ahangaha uragusanga abana bahoze gushingaraza ahangaha. Kuzamumugize ute? Nzamuguha mbishaka. Indaya bari indaya zagaruka mu rugo. Ni we ndaya. Nta soni. Indaya ni nyoko. Indaya ni nyoko. Nta soni. Mfasha. Mbabarira. Mbabarira iki? Nyine nyawe nshaka umuntu. Kiguma sinzi kuraguza ariko oya. Mama. Nako nawe mbabarira. Wagiye mu watashye iwawe. Bazamumpa mushatse. Nyine watashye. Ndataha n'iki ariko wowe? Ndetse uraguma hano bigende gute? Ari nkawe ushatse umugore. Ushaka iki? Ubu ngo ntaba ari mu. Ndetse nimba umugabo nawe uhari biragenda gute? Urabona hari uwo ufite. Arega aramufite aramukingiranye. Uyu mugabo yaba arimo akanga gusohoka. None ari he? Ariko nanone nkibaza impamvu udakingura icyumba. Kuki ari gukinga atari kwemera? Ndamaze. Nandeke ndi mukeba sininjiramo. Ngaho injiramo muzana. Amuzana se namukundira. Nese arimo hano. Wanteye umujinya. Arimo se nta urimo. Nta urimo. Ntawe urimo. Sha umva. Reka nkubwire ndi kubona. Reka nkubwire. Sha urambwira ngo uzamuza mfite testation de mariage. Ntimaze jye sinyifite. Ngiye. Y'umugabo wanjye. Y'umugabo wanjye. Y'umugabo wanjye. Ngiye se sinasezeranye. Iramaze ndayifite nyine. Nese makanika. Yewe we. Oya unteyeho rwa sereri buretse nzakwera. Ngiye ku buyobozi. Ibi byose mfite uburenganzira bwanjye umugabo wanjye ni w'isezerano. Urumva numara ukwezi utaramuma uzamenye ko ntasenga Imana ihute. Imana ibyo byawe byo kuroba. Ihute dore uko umwami yima. Ihute. Nkaba nk'ibyo bitatu muteye. Dore uko umwami yima. Nonkurikire muko shingaraza hirya. Biramaze. Leta y'u Rwanda ifite ubutabera mama. Yewe we buri bwa mbere mvise inshoreke bazifunga. Yobo numiwe. Bafungira iki? Ikosa mfite niri. Ikosa mfite niri. Waramunaniwe ndamwitoragurira. Genda toka. None se mama, ubu se ugiye gukurikizaho icyo ugiye kubigenza gute? Kureba ubuyobozi. Genda mfate testation de mariage mbabwire ikibazo mfite n'ikibazo cy'abana ndebe icyo bamfasha. Nese urabona uyu mugore twazarwanira umugabo kugeza ryari? Nanjye niko nabyumvaga. Ko leta y'ubuyobozi icyo nzi cyo ni ukuri bundenganure kamana ishimwe ko namwe muhari muramvugira muba muri kumwe. Yanjye wumva numiwe gusa wowe ntacyo njye nzaguhamagara ngo uko byagenze. Oya nanjye nzaguhamagara kimwe n'uko nshobora kuza. Yenda ubuyobozi bushobora guhita bunabara kubera ko sibona ndasubira iwacu ubuyobozi butahageze. Abakunzi ba Cyomoro tufite rero ntabwo biba byoroshye nibyo mpora mbabwira ruba ari urugendo rutoroshye biba ari imvune ariko umuntu abikora kubera mwebwe. Iyo munumye ngiye mba ngomba kubatumikira nimba mumbwiye ngo mukumbuye abantu cyangwa mukamwe ati mwumeze mbikurikirane ngomba kubikurikirana niyo mpamvu nimba ari umuntu mukumbuye mumwunyandikiye muri comment ubutaha ari we nzakurikizaho. Ndagushimira rero nimba aramaze gukanda subscribe kandi utarayikanda uyikanda kugira ngo Cyomoro 250 kubeze be famille nini kandi ibagirira umumaro. Tubonane mu biganiro bitaha. Yari Smart Boy kureza kuri camera. Bye.